Tugiye kuvanga, tuvanga twongeramo na bya bindi byose. Hano tuba tuyigabanyije kugira ngo dushyiremo iri bara. Ibara ry'isabune, tuba tugabanyije ya mazi yacu kugira ngo dushyiremo, tuba tugabanyije ya sabune yacu kugira ngo dushyiremo ibara. Iri bara ntabwo ari ngombwa ko ugendera ku bipimo wenda runaka, ariko wenda ushobora kugereranya ugashyiramo ibara ubona ari ngombwa ritaza kuba byaba ikibazo. Twebwe akenshi ntabwo ibintu by'ibipimo, akenshi uba usanga umuntu wamenyereye gukora isabune ntabwo aba akangwa n'ibintu by'ibipimo, uragereranya kandi wagereranya ugakora ibintu bimeze neza.